Data yangize kabona, none byaranyokamye. None n'uwandemye ubanza yanyibagiwe. Izina rye ryiza riramara imibabaro rikabati. Kavuna, Kavuna. Biteze bwana Ribe. Uri gukora koko wowe? Wikize kandi. Kubura muri iki gitondo hari Mari. Nanjye ibyanjye byose bisigaramo. Oya. Uzajya unansebye we. Mbabarira rwose. Agira ngo nziburire umugabo wawe usagize nk'umusozi akunda agasanga uri gukubura zaramufashe. Ibyo byo umva rero kamubwira. Inyungu zawe naho zihure n'ibihombo Iki Kavuna gukura muri iki gitondo koko wowe? Hari umukobwa aho kugira higa mwana. Umuntu yavuga ko ari mu biki koko? Umva mwana. Oya, mukuru wawe ateye ubwoba. Iki se? Kukubura wese reba. Kuba yasanze woza ibyombo. Utwombo tubiri. 15 umushahara barapyetuye. Ubwo na 15 bindi bisigaye nabyo yajyana nabyo mu bijyanye. Oya. Hano umuntu aramusaje agasanga nagurya mari. Nzajya mbyikorera, ibyihorera nzajya mbyikorera. Kukubura koko? Aya Kavuna gukura mbora rwose yabimariye pe. Mukuru wawe ari kumanza umwite. Yasanze woza ibyombo bibiri 15 arabijyana. None wasanze kubura ivuga yo. Gukura aho nta kibazo rwose. Cyaba byabitindaho buriya ra. Kereka naza akambwira ngo gukubura ujye ubimurekera. Ariko rero nicyo mbemberwa umugani we ngira nubwo namurenganya. Ariko so mbure gufata umwenda umuntu w'umukobwa ungana gutya. Are. Ewe. Kanitapira akazi kawe yore. Kavuna ugeze wirindagiza shana. Wowe unyije neza neza. Ewe byagaragaye niba ari kwica isuka. Iki se kandi? Ahubwo se wari uri mu biki? Nari maze gutegura nyine imyenda ya boss iri kuri terifasi. Twende kugenda se. Sinabibwirwa nawe. Kavuna. Bagiye kwigendera. Agiye utwenda yogeze umushahara. Agiye gusubira mu kazi. By'ababosi nibiba bindeba. Agaruzi. Agiye gusubirayo. Akukubiraho ukazabura umugabo. Ahubwo byo niyo byatuma umuzi umugabo. Usangura agasanga uri gukubura. Mari ingana gutya. Aya mabuye nyaterekaho amajerekani yo ndi kuvoma. Kubera robine ari ndende. Mama se hajya igihe umwe y'umwe. Siko nzajya ya bibiri mbona umfasha. Shabyihore. Urasa nabyo kandi. Babuja naramubonye mwana. Babuja naramubonye. Ariko imyenda manzi yari myinshi. Wese reba igihe njye nabyukiye. Nabyutse. Ese nawe nyine ngemeruka mu nzu nyiri kubategurira kwa mu gitondo. Nahise njya mu kwikoropera. Abana binyitera paka na n'ubu. Cyo ukora. Ngubu bageze ngo natetse akavange. Kandi ugakunda kubi. Ukunda ibirayi kubi. Uzi ko ipasi isonjesha se. Mba nanashoje. Ahubwo ngiye no gukaranga mu kanya. Igo. Mba naje. Sese bihiye. Nateye nzinga nera nzinga. Koko mwana. Ngiye ngo neka akavange. Ibinyamafu. Abisi. Angashaka kugenda yirira akavange. Akavange kakaryoha abana bakemera. Bakunda kubi. Byatari. Ubundi umva. Wagira ngo yabaye mu Ruhengeri. Icyabarusha nuko abimuha bihasi. Akunda akavange pe. Umva. None se mwana. Rero se urabona bimeze gute? None nta kibazo nyine. Nubwo bayafashe bakayamaramo. Ntabwo njye bizambuza kukugurira amandazi na kwemera. Ariko Kavuna ureka ariko nibaramuka bayamaye. Ya nzayaguha ariko nyine bigiye n'ibanga. Uzabigira ibanga. Umva rero sinshaka guteranya na mukuru wawe. Amafaranga uzayajyane ahubwo ubwo nanjye nzafata ariko undi kwezi. Uzabitanga ibanga urumva ureta yose. Kuko mana yabaguhoye. Usibye yuko n'ubundi nubwo yitwaje ngo bari amafaranga ngo azayaguha. Ukuntu muzi nayaguha. Yewe. Nanjye sinzi nyine yabivuze ko yanamwihorera. Reka mubwize ukuri. Ukuntu nabonye akura amafaranga. Niko se madamu? Ndabona ijaride yawe yarafashe. Yarafashe ariko ujya wibuka ntibigakure ngo bisumbane cyane. Ujye wibuka uzane ubwira wa muntu w'akamashini aze yagukupa. Dore hano zamana sinzi nimba narwo rwakangiye. Oya ego nuko nagiye gushaka uriya mugabo ndamubura nsanga ntabwo uhari mbasi yari ariko arabizi ko azaza kubinka. Ndabona harangiritse ntiwanahareba. Ndabona afite akazi. Umva akazi kenshi. Akazi gusa. Ariko ibisheke ndabona byarakuze. Mu minsi iri ntabwo uzongera kugira ibisheke. Yewe umva n'ubu ngubu ndabira amazi akuzura akanwa. Ariko iyo biriye bitari byakomera biracika ntabwo. Aya harimo icyo narya nawe ahubwo kubera nzi ko mbikunda kukurusha. Nyibwo mbivuze mu zindi ndimi. Mfite n'akarima k'igikoni. Ibintu byose. Wacanye ku maso ntabwo uzagusubira ku isoko usigaye ujyaho gake gake. Njya gushaka nk'iki. Hanyuma rero ndabona hano ibintu byo gukora ari byinshi kandi njyewe nsigaranye igihe gitoya. Ejo cyangwa ejo bundi bampamagara ku kazi. Urumva rero dukwiye kureba ibintu hano twiyandikisha tugomba guhindura ibyanditse ko ari byinshi mbese. Ni ugushaka wa mufundi yaryo ni Karori cyangwa ni Eugene? Reka ni Karori Karori akaza birumvikana sima umucanga hari umwanda sima n'umucanga hano hantu mukazahasana rwose. Njye urumva icyo cyane ejo nagenda irangi buriya ninde uzadusigira se? Njye abantu basiga amarangi nsigaye mbona banahangika umva. Ariko kwizera arabikora. Ahubwo se wazazanye uw'i Kigali akaza kari insigira zingegera zina aha ngaha. Wanjye ukunda kwemeza. Imana iba yakwemeye, Imana iba yakwemeye ibibi n'ibyiza. Oya umva. Hari aha ngaha baransuzugura. Oya humura. Humura icya mbere ni uko Imana ikwemeye. Ubwo bwawe ko ari ukumva tuzahindura tuzasigaye n'ibindi bibi. Oya icyiza ni ikihe? Icyiza ni twahindura irangi. Urashaka irihe bara? Umva nk'akaruru kamwe nyine kamwe gacana kwe. Madame ntacyo nzakwiye. Ubwo uzajya wambara iyi jipo nkamenya ngo mbese urabyumva. Icyo ni iki? Magara wanjye nicyo gukundira. Nawe ubundi ubwo ejo cyangwa ejo bundi bashobora kumpamagara urumva. Ndi mu basezera. Ndi mu basezera. Gusa urukumbuzi rwari rwose. Sinajye kunda kunywa kujya mu kazi njyewe ntacyo nakumva wabashije kubivuga. Urukumbuzi rwari rwose. Nabishobora sha. Ku bwanjye numvaga nyine nakiyongeza nk'ukundi kwezi. Ngako nyine akazi niko kambere. Yagiye ndijye kuyashaka. Niko nyine ni byose turi kubona amafaranga kandi ariko ibi ngibi ugomba kubisana ku buryo nzagaruka nkasana. Ubundi nicyo nkunda iyo waje usiga unkora akantu gake. Usanga byararangiye kugira ngo ukomeze ube heza ube mwiza byose bibe byiza. Ubundi njye mpora mpamagara baza kunsura cyane abashyitsi ntibakabure. Ariko ukunda kwamamaza gutwika ukunda agatwika. Naho ubundi uzahamagara wa muhungu w'akamashini akupakupye. Nuko nabonye nawe gahunda ze ntiwamenya mba ntanabimubwiye gahunda ze ntiwamenya. Aba afite ibiraka byinshi buriya. Ubu ngubu yagiye amenya ko umuntu wese ari nkunda igihe mba naramubwiye. Ese wasanga waramubwiye nyuma batanga amafaranga menshi mbamo. Rero n'ubundi ko yari numvaga yivugisha ngo 30 ngo akore iki ngo yaba yinjiza angahe ngo mugaburira ngo naramuhaye aho kuryama naramuhaye iki n'ubundi ntuzayamuzijya ahubwo nawe 15 ntayama nzaserebu nabyo bizaba bibaye nibyo mbona birangije ubu nafashe ingamba ni ukubyuka saa 9 urumva mpita nkuruka mu nzu negura abana urumva bategurira n'utwa mu gitondo abana mpita negurira ababyeyi mpita nikoza mu cyombo urumva kuko nyuma y'icyombo nibwo nzajya nkoroka umuzenguruko urumva uzinduka amenye ko kuva abana agiye no kwigendera noneho. Mugashaka araje kongere ehe rwose. Ntazajya guturumbura mu buriri. Nagenda akazi kazagabanyuka. Nta myenda ya bosi nzongera gufura. Ariko nyine urumva nyine azahita yongera gukarane nk'uko yakubwiraga arabi. Noneho umva se noneho n'igiseke ibyombo bizagabanyuka. None se uko byabaga byinshi kubera abantu babaga baza hano buri kanya. Bose wacu buri kanya. Cyangwa reka nkubwire. Butike zinazi zisigaye zimbona murange bose. Kubera abamfashe neza. Niho njya gukura ibifanta. Buri kanya. Urabona ka kabutike kari hariya hino. Noneho nsigaye ngerayo bamfata nk'umwami. Nanjye basigaye banyita buri kanya. Bosi yaje. Muba gutumye iki bosi? Uzi iyo bosi yaje umuntu ateza imbere byata. Ibirayi, amavuta. Buri kanya. Buri kanya. Nanjye warangiye mu bantu binjiriza. Nako urugo ruri mu bantu binjiriza iriya butike. Barabizi n'ubundi ni kuva kera. Bosi yaje baba babizi. Umva se. Ngomeshe. Nisi ko wanze ko nkukuburiye. Jya mu kazi kawe ndabizi niba basanze tunahagaze aha ngaha. Genda ahubwo umva se. Mu kanya ninsoza akazi. Ubundi wari wabona igiterane cy'umuntu umwe. Ndaba mfite ivugabutumwa. Yego se? Yanjye jyenyine none ko nta wundi muntu. Nze kuza se? Kandi muraritse. Urashaka kuba uri wenyine ngo si. Noneho ndi kuvuga ngo insanganyamatsiko irabivuga ngo wizeye Uwiteka ubura iki? Aho ibyo kumbwira ubundi ni ugukomera muri Yesu. Ibyo kumbwira ngo bankase umushahara. Ako n'ubundi se kwa kazi ari Uwiteka. Aho batangiye kuvuga mbone ukuntu nza kuza hato. Simbuka umva. Ahubwo umva noneho akantu ngenda kwitumira. Byanga byakunda mabuja ntabwo yabyanga. Genda ndebere yuko byatunganye nkarangire. Aho ugenda unegurire. Kuko n'ubundi se ko ku meza ataryemera ngo kuko magera bose ahari. Genda ubikore uhite ugenda utegure bihite bihuriramo. Nanjye ubu ubona nkomeje gusapa akazi. Naribiye. Sawa. Mbona pe amafaranga menshi. Buriya ndimo pe. Ndimo. Imana ijye iguha umugisha. Kandi akazi kawe nikuba kanavunanye. Ntanga amafaranga atangana nk'akazi. Wagira ngo sinzi ndayacukura. Amafaranga ateka rero gukemura ibibazo. Amafaranga yabereyeho gukemura ibibazo. Icya mbere nuko aboneka tugakemura ibibazo. Kwana mugani ibyo bintu byose tuvugira bikeneye. Njye simba nabitekereje. Bose wese ubibona. Ubundi ni wowe waje baseta byose bibona byaravumutse. Gusa icyo ni kimwe. Ariko ukimbwira ngo Karori ni ukuza ibindi akabikuraho niba amabaye azakoresha simbizi. Ubu ngiye gupanga umunsi wo gukora mpanga n'abashyitsi bazatsura muri amasengesho yakoretse yakorera aha ngaha. No kuri sitasiyo yakorera aha ngaha bagenda kuhakora. Ibyo emayi oya ni bagiye kundaga twiko ahantu hasa neza n'abahari bakaba basa neza. Erega n'abambura mu muhanda batazanunta. Imana irabishimira. Ako kantu. Ubwo rero icyo nicyo cy'ingenzi. Ndumva ibisigaye ni kuri telefone. Ibindi ni kuri telefone. Uzajya umbwira. Ubwo se ubwo twemeje ko umufundi uzangorera ari uw'ina hantu uzanyoherereza. Irange. Abanyakigali babanza gusiga irange. Okay. Abanyakigali uzarisiga. Nta kibazo. Azana umva. Akihagera nzareba abahungu b'i Kigali rwose baze bagusigira irange. Ku buryo muzabwana n'umugabo wanjye amunyoherereje. Oya. Hari n'igihe yaza akahita abona n'abandi bakamuprofita. Nyine rero nkubwire. Akahita abona ibiraka. Erega undi ikoresheje umurimo cyane aranagusuzugura. Buriya se. Umva uba gukoresha umuntu nibwo akubaha. Yashaka kukuza ukuntu bitewe n'ikirere baba bamfitiye ukuntu baba banansuzugura. Ab'i Kigali nibo bazarisiga. Bo batakuzi. Uri ikidomange narakwishakiye. Ugiye gusaba utangiye ako kanya. Uri ikidomange umugore wanjye rwose. Ndagukunda urankunda nkakurusha. Ntabwo ari sawa rwose. Uyu urankunda nkakurusha. Uko wumva ndakurusha. Urakurusha. Oya nyine oya nawe witsebya se kandi aho kandi nyine nabibonye. Urumva nicyo ndi kuvuga ni ukugira ngo nyine bahindure nyine bazabihindura. Ahindure Nawe igakoraho cyane nyine kugira ngo ntagumya kugira. Humura, ndagukunda kandi bamwifurije byiza. Ukuntu nawe ubwo uri kuba no kunsekeramo. Erega ndakuzi, ndakuzi, keretse ari uwo hanze. Ese si tuziranye? Hari icyo wampisha? Ntacyo wampisha rwose. Naho ubundi ahangaha se ho, ariko ikindi kintu, hano hantu wazahamenya igihe waba ugiye neza uzi ikibazo. Wazahamenya igihe ubwo umuntu wese mbega nta cyondo, ugatandukana n'icyondo na gato. Umva, kuko abana barayinjira mu nzu n'icyondo. Iyi mvura yaguze umushaka hano hantu simba nshaka ko hasohoka, ahubwo bashaka kumbwira, ndavuga nti se hari wowe wagombye Oya, kubibwira. jya oya, jya umbwira. Ese ko hari Ubuganire icya mbere ni aha. Okay. Aha. Ubu hakiri kungahe? Uhamagara. Bamaze kubireba. Niba hari ibishoboka tuba duhamagaye Karoli tukamubaza, ariko ntacyo muzambwira kuri Karoli telefone. ariba, Karoli yatakubwira nk'imifuka nk'itandatu kandi hajya Ese se bazayikoresha? Oya, hari ukuntu umugani ajya kuyizana akambwira ngo byahenze, ngo byagize iki, ugasanga wowe ubundi Kigali, abo uzavana i Kigali niwe Oya, wazatwara. Ab'i Kigali ariko wibuka ko Ariko kubera iki? Wibuka ko ab'i Kigali, reba inaha umufundi ni 8000, i Kigali ni 15,000. Ariko bakagukorera byiza ushaka. Bose se bakoresha Oya, umwiko? Bose oya, bashyiraho n'akazu k'i Kigali. Bakoresha umwiko. Akazu k'i Kigali. Nta gishyashya. Ugiye kumbwira ngo ihite nzagurira inangana icyo uzazana neza bihuye. Sawa rero madamu, ubwo reka tubigenze gutyo. Oh, ntacyo uriya mutekinisiye nzohereza Azaza byose azatubariraho ibindi byose. Byose nzakubwira kuri Uzambwira ubwo gahunda uzambwira kuri telefone. Sibyo? Ndagukunda. Ndagukunda mugore mwiza. Amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Amasezerano y'Imana we, iyo wamaze kuyahabwa, ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza we. Amasezerano y'Imana we, iyo wamaze kuyahabwa, ngo ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Ngo amasezerano y'Imana niba wamaze kuyahabwa, ngo ujye usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza we. Umva sha mana we, umva wite kugukorera nta gihombo. Amasezerano y'Imana we, wiba wamaze wiba wamaze kuyahabwa, ngo jya usenga ugire kwizera, oya ntabwo azahera azaza. Icyo bita gucinyira umudiho Uwiteka. Abandi se ko babyinira mu kabari, babyinira urwagwa n'ibigage, akajya abyinira Uwiteka nishima se. Nsege numva wahimbawe, wahimbawe. None se ni iki gituma mbabara? Ni iyihe mpamvu n'imwe se? Rwose usigaye woza igihe umuntu abyina mpaka uririmba ego kumara. Ubundi umva se, umuntu muri kumwe. Akazi kangaha udakubisemo akantu ka murari, wazazanira imvi n'uruhare. Umva se, ubundi ngo iyo Uwiteka yaguhaye umugisha, n'ibyo byose biba ari ibinyamugisha. Yego harya. Umva se, ubanguriza ihene yajya kubyara ikabyara inka. Utera imyumbati ugasarura ibirayi. Aka kavura nawe. Noneho nk'aho ibyo bidahagije, wari uzi ko utera amateke ugakura ibijumba? Wese. Rero wamaze kuyahabwa we, ngo ujye usenga ugere kwizera. Byakurenza noneho uyu munsi sinzi. Abaye. Ibi babyita guca umuganda. Ngo rwose. Intore. Amba sinzi kabisa. None se ngo ngwiki se mwana? Nyine njyewe nurutse numva wahimba, nenje kubanza kureba ndeba se. Ntuzi se ko nanakubwiye yuko Hari inshuti zagusuye. Umva. Aha wishe, nyamuneka utanana na mukuru wawe. Njye nzi ko Inshuti zivuye hehe muri uru rugo zaba zanyuze? Umva se. None se. Sozi ko nakubwiye ngo gahunda se ninsoza uturimo turahita tujya mu gitaramo. Urabimbwiye. Gahunda ntabwo yahindutse. Ni mu kanya. Ahubwo genda windangaza. Genda ndimo ndadukubita vuba vuba. Oya. Wikiye genda uba uhugiye mu turimo twawe ubanza utunoze. Uwo gahunda ni iyi. Amasezerano y'Imana we niba wamaze kuyahabwa ujye usenga ugire kwizera we, oya ntabwo izahera izaza we.